Bikomeje kugorana pe. Kandi nshaka ikintu nakora, ariko kandi nshaka icyo nkora. Ngo ni imigambi we, migambi nyakugambanurwa n'igihugu. Uko biri kose iyi ngegera iba hano, kuko twavuganye ambwira ko asigaye atuye hano, ariko ndamwirenza. Urinde? Umuntu waba ugendereza isaha yaba ari indera kandi sha, wabona baje kunyishyuza umutekano cyangwa se ayirondo. Katari bunshikira bigize abadanje ngo ntibazakora. Urabona ngo karansigana n'imirima mu cyaro, kakaza kakiyizira mu mugisha. Birenze nutaba amafaranga nanjye ntabwo mva hano ngusize. Sohoka nyagusohoka mwirinde noza sohoka kahantu. Umuntu noneho zino saha aratukana 3:00 ubu noneho aje agakoma agafu k'ubugi karashize shandagaswe, ibintu byarankomeranye. Nta n'ubu utarasohoka sha we nyagupfa, gira vuba vuba shaka gufite umwanya wo kwirirwa nkurindiriye. Do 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 do. Ruti w'iwacu. Wanyu se uri buku ko wansize? Ubu ntabwo mba narapfuye iyo nza kuba ntari umuntu w'umugabo ko ndi uw'iwanyu nyuma na nyuma. Ndabyibuka njye. Nta bintu byinshi turi buvugane. Mbazirikana ariko. 80,000 watubwiye ntugikubite niyo mafaranga ya mbere mba nshaka. None se bikamukura? Wicara n'ubundi kwanza tubanze tunabiganire. Tuganire ibiki? Icyatsi cy'imirima nahinze. Gira vuba vuba icara. Dore agasuzuguro, dore akanya. Waguze na cungu iyo ndayitahana, ndayitahana da. Ko se ko mbona usa nk'uje kumva? Iyo ndayitahana nzajya nyijyana no gusenga rero. Nyamara nahamagara muzehe nawe. Ko yaheruka gusenga. God have mercy upon us. Kandi uzana 80,000, gira vuba vuba 80. Muzehe nshobora kumusengerera agahita yibuka hano kano Ako kanya. mwaranakize zino nkweto ubundi uba waraziguza angahe? Ushaka amafaranga ibeza mu wasiganye wingana. Amafaranga ntayo mfite. None reka duhamagare muzehe nawe tumutegere aze. Ndabizi ntabwo muriya musaza ajya yibura, hari n'igihe n'ubu wasanga yaciye. Ariko migambi ku nkuzi ubu yahagera ukamwereka Ashobora amani inzara. kuhagera. Ii, Icazwa aho ngaho Umuntu tubanze ubanza tuvugane, kandi ubanza umereze amafaranga. Genda gake twumvikane mwana, ca bugufi. Twumvikane n'akazi nsigaye nirirwamo hariya mu cyaro njyenyine, nirirwa mpinga imishike amafaranga. Ariko nari naragusezeranyije ko nzajya Mbere ya ngufasha. byose, mbere ya byose ni amafaranga kandi None se ntabwo nshaka narakubuze. amafaranga ari munsi y'80,000. Arava he? Ubu i Kigali rero, ubu i Kigali. Mba i Kigali niriwe ndabona ubuzi ibibazo biba biri ino aha muri uwo mujyi. Ubu i Kigali. Uyu mujyi urakomeye byanga. Uba wariye wowe wuzuye ubuze njye nariye biriya bijumba dutwara. Uziko mu gatenga aheruka guturika igisasu. Nese kuba cyaturitse ibyo ngibyo nta kintu biri buhindure. Shaka amafaranga nisubirire mu cyaro, gira vuba vuba. Sibanze reka mbanze nkubwire. Iriya mirimo irahingwa nani? Gira vuba vuba. None se nyine ubu ni Gira vuba vuba cyane nuko viya atarabizamo se, gira vuba vuba. Noneho tumuhamagare. Ntari. Wenda abona kumvikana Biraruta. ashobora kuza kugura. Biraruta. Tumuhamagare. Biraruta. Cyangwa se uvuge. Sibyo? Ceceka. Aragufata wibereye mu rukwangari nawe ameze nabi. Biramureba mani, biramureba njyewe kugira ngo untwarire inkweto. Dore mwarakize musigaye mufite n'ama-smartphone, ubu njye nabuze na gatuje. Izi zo ndazikoramo tike. Eh? Izi ndazikoramo tike, ntabwo wumva ikinyarwanda. Tonde mbanze mpamagare muzehe harya zano. Ndatahana iki? Namuhamagara akanyihorera nubwo nyine namunaniye. Manu urayi. Ushuje ko ari n'umunyarwanda wa gicucu. Wumvisha atari ba banyamerika babandi binuza. Avuze ngo iki? Sinjye ndabizi ko numvisha avuze ngo senkore. Senkore sinjye nzi icyo bisobanura. Si we wize, ngiye ko byananiye uretse twumve. Ni mimoto. Ni muzehe turi kuvugana kari baro. Muzehe! Ntabwo ari byo. Muzehe se urumva uvuga nk'abagore. Gusa yaba yayihaye. Ari Ahubwo yaba yayitije cya kinga kimwe gipima urukwangari. Birashoboka ko ari cyo. Akaba avuga icyongereza kinini. None reka mubwire kanandikire SMS muzehe ahita aza. Iyi SMS zanjye zose arazibona. Ni Abo ni iba ba atinze Banyamerika. ku rukweto. Abo ni ba banyamerika njye nabumvisha. Ubundi mani yo umusaza natinda kunyitaba nkamukubise kandi SMS. Gusa ubundi arakwita buriya namwumvisha ari n'umuzungu ariko reka mubwize ukuri. Nuko mwigira nabi. Ubundi amafaranga yo watanze angana iki ku buryo wagumya kwigira nabi? Mani wowe urumva ari ukwigira. Kugira nabi bikunze. Ntabwo ari ukwigira nabi. Ntabwo ufite akazi kagoye mu mafaranga afata. Akazi reba dore umuntu usa ugira yambara ikabutura imeze uku nguku. Dore ubu njye nabuze n'urujumba, nabuze n'urukoma. Wabuze n'urukoma nyine. Inzara imereye nabi irimo iranyina. Umuzehe arimo aragenda ari kugenda. Ndabyumva icyo ariko ahageze natagukuramo iryinyo ungana. Ariko mani wowe urimo uribanda kuvuga ngo dufite akazi karyoshye inaha, karyoha byahe, karyoha byahe. Ubundi uzi Mani uzi icyo bita life. Life ndagiye ubwo se wowe life urayirusha. Ahubwo ureka We ntabwo wandusha life. nkubwize ukuri. We nu Ntagute. Ndemera ko rwose ndemera ko njya ntanakubira arabakubira. Une ukimbwira ngo ibyo ukora ariko ntabwo mbizi. Iyi ni uretse uraje urebe. Reka kariya kagasaza noneho ndakabwira ngo. Urandebera nka biriya byana byanjye. We migambi. Oba oba dore kagakwete dore narakagaze musaza. Dore kagakwete. Wowe witonde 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 mwe mwitonde mwe mwitonde mwe. Kagakweto muzehe dore kagakweto mfite. Nukurata mwana wanjye. Numva nagize musaza. Yego rata. Ubu yawe numva nagize. Nuko nguko nuko. Nakunze umunsi ngahomora inyinshi. Nuko sha. Ubundi si nanjye ngufungurire kano muzehe. Tondegera ko Uko rero mukubise ikintu cy'ikiruswa iyo ni ruswa. aruswa iki? Iyo ni ruswa. Kabare noneho muzehe. Uko ndavuga se. Iyo ni ruswa. Njye nabuze iyi ni ruswa. Ntacyo wavuga. Uzakobanuka. Uzakobanuka wowe. Uzakubanuka. Muzehe yambara ntata agakweto. Tangaza nko gupfa kuruhu. Nanjye nzakwicira. Iyo nzi icyo uzakubanuka. Nubwo arazi imigambi muhungu wanjye. Kame nigarame muri bya bine byabe byanyu binepa biri hariya haruguru. Hariya biracyahari. Ngiye kuba mpfimfira. Bugaramye musaza we bugaramye bugaramye. None se miga, kakantu bashyira munsi y'umutwe kari hehe? Eh musaza uyu munsi uraryama ntakariho kubera yuko narakameshe. None se wabanyeretse aho kanditse nkaba ariho nigaramira ko nabonye ariko gatuma umuntu azinzira neza. Wewe none se umva muzehe. Wowe reba aho ngaho urabona ko iyo ntebe nyine naguze indi. Wewe uryamye aho ngaho hari akantu k'akamato. We nareba ikanzu. Ariko mana we narabyaye. Siko narabyaye umwana none akaba yaragiye kuba mu mujyi nanjye nkamvimvira ibitebe binepa. Uzi ko zimwe mu mpano yampaye n'iyi nkweto bajya bayita gatariyani. Ntako bisa. Ahubwo miga nizeye ko tugiye kwibanira kuko ahantu numva ari heza nsohoka icyo kijeni natakikibona aho ngaho. Muzehe wewe uryamye aho ngaho ariko iki gihene nyine ni icyawe nyine niwe uzi uko muri bugikemure. Urumva Ahubwo wishimye. ko nshaka ko twumvikana. Urumva wishimye kubone uneranyije na papa. Ongera uzanye ubugoryi imite nkuriga ku musaza. Akubigari kamubwiza ukuri turi abavandimwe. Turi abavandimwe. Mu izina ry'Imana hari akayoga gashyashya kasohoye bakita muswere. Wowe runguriza igihe kirekire ku muswere. Igihe cyose nakubwiriye ngo duhamagare umusaza wakambwiye ngo wowe ngurira ako kayoga none se ndakakugurira iki? Mbese nta mafaranga ufite? Ahubwo wowe gerageza sibyo uburyo uza gutahana n'uriya musaza kuko uriya musaza iyo agiye gutaha mugurira ikaziye. Umusaza iyo atashye mugurira ikaziye njye ntabwo ngiye kukubeshya ariko ubundi wowe washatse gukomeza ibintu turinda tumuhamagara. Ariko nawe nk'umuntu w'umuvandimwe. Bizafite igihugu cyangwa kitagira aho ngaho cyangwa cyagiye guhinga iriya mirimo. Ntabwo uri bugisange hano nanjye ngiye kugerageza nyirukane. Kugira ngo ugicyure. Ni ukugicyura muzehe. Muri make ninjye muhinzi muri mwebwe. Mbese muzehe Ngabonye uzajya ubakorera. we muzehe. Genda uhinge, nta kandi kazi wowe ushoboye jya guhinga. Cyabyanze. Warandumbiye. Cyabyanze. Ugenda byarakunaniye jya. Iriya mirima ndayigurisha, ndayigurisha. Kirayigurisha, urakoresha iki? Erukanka se. Umusaza w'urugo gusa n'uruhungu rwarwo. Ndagukubita. We muze, cya gihugu cyawe kiranyishe. Mutima bere ya nyoko, taha iwanyu ujye gutaha. Ushobora gutaha ruti, ushobora gutaha ushobora gutaha. Ruka, ruka, Iwacu cyaro we, jya guhinga mabe.